nongeye kubashimira abakurikiye BDF Monde muri aka kanya. Ndagira ngo iki ni ikiganiro cya kabiri twarimo tuganira ku bibazo bya Kongo by'umwihariko ko bigenda bigaruka, ijambo umututsi rigenda rigarukamo. Twahereye ikiganiro cya mbere muri za 57 ibibazo by'ubutaka by'umwihariko muri Nord Kivu, Abahunde n'abandi bakoresha ururimi rw'Ikinyarwanda. Tureba umututsi icyo gihe byitwaye mwate, tureba muri za Murere, tureba uko byari bimeze, tureba intambara za Kanyarwanda, turakomeza tureba mahindagurikire y'amategeko. Ese umututsi hari w'icyo gihe ari shyashya byari bimeze bite? Twarabisesenguye mu kiganiro cya mbere kibanza. Twarakomeje muri za 90 aho hari imyivumbagatanyo by'umwihariko muri Kivu, hari za Magrive n'ibindi. Tureba abatutsi abanyekongo bajoininga RPF, tureba ese nihe mpamvu yatumye bajyayo. Bari bagiye, hari amasezerano bagiranye, bari bagiye gufasha bene wabo, bari bagiye gushaka umutekano ngo bazagaruke babohora igihugu cyabo. Byari bimeze bite? Twarabibonye. Turakomeza tugera ku ntambara ya AFDL, aho mu burasirazuba bwa Kongo hari FDLR, interahamwe ndetse n'impunzi nyinshi ziri mu bwoko bw'abahutu bwa FPR imaze gufata ubutegetsi mu Rwanda. Ariho hari n'ibibazo by'intambara z'abacengezi, aribwo u Rwanda rwatangizaga intambara ya AFDL yari iyobowe na Joseph Kabila, Prito Desire Kabila. Ubwo bari bamuvanye muri Tanzania bagahabwa briefing. Mbere gato harabanje no kuba abatutsi b'abanyekongo abize babashije kwifashishwa kugira banze basobanure n'impamvu y'urugamba, basobanura mu ambasade atandukanye y'abazungu kugira ngo urugamba rutangire. Kongo bibaho, igihugu kirafatwa, noneho bigeraho Kabila yirukana abanyarwanda muri Kongo, ariho hatangijwe n'intambara ya RCD by'umwihariko yagiye yitirirwa Abanyamulenge. Rero abakurikiye BDF Monde, hano dufite abatumirwa batandukanye turi burushaho gusangira ibitekerezo. Turifuza by'umwihariko kureba niba mututsi afite ikibazo muri Kongo. Hari amagambo ariho vuga atandukanye y'urwango n'ibindi babita abanyarwanda. Mbere gato babivugaga n'abahutu bose bari hamwe, ariko ubu ngubu ugeze umututsi niwe ubona uri ku ruhembe. Umuntu akibaza ati se bari abantu bahera kuki? Turagira ngo rero tujye dukoma urusyo, dukome n'ingasire. Niba hari ibyo tubona tubangamiweho, natwe tugomba gukosora ku ruhande rwacu kugira ngo Kongo twese tuyiharanire. Reka noneho mpereze umwanya Muzehe Mandevu, turebe transition ya AFDL n'ivuka rya RCD. Ese kwirukana abanyarwanda, kumvise abantu Kinshasa barishwe, byagenze gute? Kabila ko yari azi ko ari hamwe n'abatutsi b'abanyekongo, azi ko ari hamwe n'abanyarwanda, ni gute birukanye abanyarwanda n'abanyekongo bagakurikira? Ese bari bafite ubwoba ko birukanye abanyarwanda bagomba gukurikiraho? Byagenze bite? RCD yavutse ite? Se ubona ifite ishingiro nk'umuntu uri mu bantu bitiriwe urwo rugamba? Guhaye akanya wakomeza Muzehe Mande. Urakoze cyane. Ndasubiza ibyo wambajije. Njyewe nkunda kubwira abantu, mvuga ibyo nabayemo. Yego. Sinza mvuga ngo barambwiye, oya. Ibyo bambwiye ndavuga ngo barambwiye. Yego. Ariko ndavuga ibyo nabonye. Ama presence, apana ngo barambwiye. Bien, uravuze ngo duhere kuri AFDL. AFDL nayibayemo. AFDL yari association ya parti politique. Bon, réellement je ndarushika. Abasirikare n'abantu apolitique. Tiba muri politique. Ariko nk'abantu bazaga kwisonga hari Deogratias Bugera, hari Bizima Karaha, utwumvaga, tiwabonaga nyine babaga bibereye muri headquarters zabo.
AFDL iragenda bagezeyo Kabila aba president naho ngiye guhera niho nzashaka kwensista cyane yego abaye president wa republika abantu bose abahimyanya uko bangana bose nous avions un directeur de cabinet Moïse Nyaruga directeur de cabinet wa president de la République ama présence je n'ai pas été à sinabaye Kinshasa ariko yarazaga twabona ko vuye Kinshasa Azaria Sobergo yungu il était directeur de cabinet wa Kara bon ndavuga muri cadre yabo muri sud cadre du nord abahari hari abantaganda Laurent Nkunda we sinamubonye twaje guri Kisangani ariko abandi bari bahari hari ba nibeshi uretse bamurekezi kuri yabishe yasubete n'abandi bari bahari twabana n'abamugwaniza n'abandi noneho icyadutangaje ni kimwe amaescort ya Kabila yose bari abana bo muri no nabo muri sud Kabila nta kwatagize kugira ngo atwiyegereze intambara twe twayirwana chose étonnante icyatangaje nimba yarafitanye convention n'u Rwanda ko bagomba gusubirayo wenda ni musada bari bamuhaye les alliés niko babyita abanyarwanda bagiye guhaguruka bano bayobozi bacu barabakurikira esco ba question de savoir kibazo cyacu bahindutse abanyarwanda uwo munota batari basanzwe ari bo bashona muri ministeri ya Kabila barabakongomani Kabila abanyarwanda ngo bagenda bahinduka abanyarwanda niyo ne ya problem ikibazo tugira n'umukongomani ubwira nawe ndi yokumva mu gitondo uri umukongomani nimugoroka ukaba umunyarwanda est-ce que ça peut se faire comprendre uwombariza Moïse ese wanyuze Brazzaville uhayuza directeur de cabinet ukambariza Azarias ukambariza abantu uwabibonye mbere bugera yabibonye kera il est parti nukuvuga ngo à cette période bari bavuye Sun City igihe cya Sun City plutôt rero yaje nyuma Sun City ngo amanationalité baraburana ati sont congolais n'ubusheke darabivuga none actuellement ko murashaka ngo intambara yavuye RCD twahemukiwe n'ebene wacu jeta lumbashe jewe nari lumbashe declaration y'itariki 30 z'ukwezi kwa karindwi kuri television nationale le 30 juin atarabi tariki zibiri intambara yatangiye Kabila asomye discours ama présence uzashake iyo discours uzayibona qu'est-ce qu'il aurait dit yaravuze ngo abanyarwanda baragiye afande James Kabarebe asimburwa n'uwitwa General Kifwa zanibuka ko yabaze ni hene ngo abanyarwanda bagiye ko zanumva ngo yashizemo n'amaraso y'abakongomani tabasezerere baragiye atanga example aravuga ngo timwitiranya abantu kuri televiziyo mu nzu nari ndimo yaje aravuga ngo murabona afata James Kabarebe afite inyinya ni sinzi ko noyita ati na Karahara ariko afata James Kabarebe baragiye Karahara sigaye uriya ni umunyarwanda uyu ni umukongomani il était ministre des affaires étrangères voilà ariko arabatandukanye le 30 juin ndagira ngo bare batarabe Kigali Karaha baragiye Nyarugabo baragiye n'abandi ntazi abo ni bonzi none mon frère wewe ari wowe umukongomani mwene wabo muhuje igihugu mwumva rumwe abo bantu sont-ils congolais ou sont-ils rwandais tonoga bamaze kugenda amaiscoti ya bariko batabubiraro bakabatibira mu biraro kumbe muratangaje
onde kane yari brigade se wa Goma aravuga ngo yokojeje kuri leta ya Kabila afatikanije na Azarias Nyarugabo Karaha n'abandi benshi navuga ngo ndavuga abo n'ubisi abo muri Nord abo muri Sud n'abandi b'abandande b'abakongomani uwitwa Herodian Ndombasi mu bafata barafata niko gutangira kwica abantu twazize bene wacu kibatubwiye bati guverinoma irahindutse nyamara twisuganye wenda dushaka indi solution kibigeze babivuga inoriendi bagafata umwana bakatwisha abapine amaescoti yabo ni ukuvuga ngo wenda ndeke gutwara menshi ni ukuvuga ngo izi ntambara mubona zifite aho zavuye niyo mpamvu mugomba kuderasina iyo buri kibazo uzi ushaka aho cyavuye bazaca umugani ngo iyo umuntu aguteye ibuye tuzi ureba ibuye uzi ureba aho ryaturutse rero u Rwanda ntimukarurenganya rimwe na rimwe uwigize ivu agira nimba rufite intere kuri Kongo c'est un gouvernement pas nimba bashaka gusahura ibyo ni ibyabo ariko se twebwe abakongomani kuki tutiyumvamo ko tugomba kudefanda intere nationale zacu why u Rwanda ruhangana na presidence ya ariko se ese ubu ngubu babazi wo kugira ngo umunyarwanda uhakana ngo ndumukongomani wakubwira ngo umukongomani mukanya ngo umunyarwanda abayobozi mbabwira uwo basaba amayidantite bavuga ko ari bandi none rero intambara aho yahereye 98 twari turi abantu bavugaga ari kijana la majorité y'amasikoti ya Kabila barabana bo muri Nord bamwe maze kubibagerwa haciye iminsi myinshi none rero kugira ngo ikibazo gikemuke ifotera sine mugende murebe ese byavuye naho kuvuga ngo ubu nyine uko turaraswa twarashwe bivuye mubanze mushake racine kare racine yacu de façon mathématique birorusha aho byavuye niho bigomba kurangirira ufunze suruse yabyo ibi uruzi ndiruzakomeza ariko ubu nguko turafatira ngo uruzi rwagiye baturashe aho shaka barasegu yatoye ibuye kurareba ibuye cyangwa kurareba nyirane ni wenda mucha makeni ndakunoza okay none muhubaza muzehe aho ngaho ugira wenda ngo niba hagira nundi uza kugira cyongereho urabona muri AFDL abanyekongo b'abatutsi ndetse na Kabila n'abandi bari bafatanije bari bafite motivation ko bagiye gukuraho mu butu ubwo butegetsi bw'igitugu izo ntera hamwe zari zatumye abatutsi bahunga benshi bahungira i Rwanda ikibazo kigakemuka none RCD yo baruberwa bayitangiza n'abandi motivation yari yihe bari bagiye gukemura ikihe kibazo kandi bagaragazaga icyo gihe en fait niyo problématique icyo kibazo jewe sinogisubiza uwo gisubiza ngeretse ari uwagiye kubera ko twebwe ikibazo cyari cyarakemutse twari tumaze kwintegra muri guverinoma ya vede militaire bakomakomeye abantaganda aba ba Laurent Nkunda aba n'abandi barutiririza n'abandi bari bagandize kabiri ilete commandant bataillon winani wabaje n'abandi ndavuze icyatangaje icyo kibazo mbajije sinje wo gisubiza cyo subiza bariya bavuye muri guverinoma ari abakongomani baca nje sinogisubiza kubera ko sinajanye nabo sinogisubiza kubera ko sinari politician uwo babaza ngo ese ko mwari integre muri guverinoma bufite imyanya mwari ko muja ibyo cyo sinogisubiza okay urakoze sinzi niba hari uwa completa uyu musaza kuri kiriya gihe uko abibona
noneho tukaza kunyarukira kuri CNDP na ivuka ryayo. Wagira icyo avuga ku ivuka rya RCD kiriya gihe yakomeza muhizi. Urakoze cyane. Nanjye ntabwo ndi uwejo bundi, nanjye maze igihe icyo gihe cya 96 nanjye nabaga muri AFDL. Gusa nari nkiri mutoya, iyo nkurikiye byabaga icyo gihe buno karebye twakoraga ukuntu byaje, ukuntu byarangiye, kabihuza n'ukuntu n'izo ntambara za RCD zijya zibaho nazo zikarangira, nkareba igihe bashatse gufata masunzu wakirwanaho akarwana, umurekezi we bahise bamwica. Ni mu periode imwe bose barwanaga, bagerageje kwanga gutaha, n'abari gutaha gucurwa mbega gusubizwa mu Rwanda. Bo bavuga yuko bagumye bo bageze iwabo nta mpamvu yo gusubira mu Rwanda. Igihe Kabila rero yavugaga ngo abanyarwanda batahe, nyine abanyarwanda baratashe, ariko n'abashatse kuguma hano byabaye ngombwa ko abanyarwanda bakoresha imbaraga, ubyanze bakamwica nk'uko murekezi yapfuye. Rero Masunzu yagize umugisha yirwanaho kurinda n'uyu munsi akiriho, ariko iyo baza kugira kumushobora bari kumwica icyo gihe nyine, ntabwo ari impuhwe bamugiriye. Rero njyewe ntabwo ndi nka Mandevu uri kuvugira mu migani ngo suruse tuyivuge neza. Ntabwo n'ikibazo Bodo yarabajije ngo mbese ngo twebwe twamenye, urabimenye ute se? Ntabwo uzi aho intambara bayiteguriye. Gusa bo baragutuma nk'uko umuntu ajya atuma umukozi kujya kumuhahira mu isoko, ariko ntabazi ngo yatekereje ngo guhaha iki. Numva ngo niba ngutumye uri umukozi wanjye ngagutuma guhaha, ngomba kukubwira ngo urampahira iki niki niki. Izi nyeshamba, aya mashamba yose abera hano muri Kongo ategurwa n'abanyarwanda, bakadushuka bakadutuma, twarangiza tukabyemera. U Rwanda rwo sinana rurenganya, ni responsibility zabo, bagomba gukora ibishoboka byose u Rwanda rwabo rugakomeza. Ariko niba abanyapolitike b'abanyarwanda badutuma tugakora amafuti, ko abo bose baruberwa bari bafite ubwenge, ko bize bafite za lisanse, urwo rutonde rwababugera ko bari bafite za kaminuza, abo bose abo banyapolitike hafi ya bose bari bararangije kaminuza. Ni igiki ahubwo icyo ngicyo nicyo kibazo. Ni igiki gituma batifata en charge ngo bavuge ngo twebwe noneho niba dukeneye intambara twebwe turayitegurira, noneho ari twebwe tunishakira n'abapartenere, ahubwo ngo abapartenere abari bo badutuma. Gusa ubwo abari bo abapartenere kandi nangwa abari badatabuje. Ahubwo rero aho ngaho ntabwo intambara ziyacu zibera muri kino gihugu dutumwa n'abanyarwanda. Bo iyo bageze ku nyungu zabo bahita badusesibiranya. Urugero rwa bugufi tuzi neza n'ejo bundi kuri M23, ejo bundi kwaza twahera no kuri CNDP yaramaze gukomera, asigaye ari we mustare we na perezida muza Obama ari kwiyamamaza, ari gihangange cy'umwirabura kigiye kuyobora Amerika, narora ari we nyeshambi ikomeye ku isi. Mbega abanyamakuru bitangazamakuru byo ku isi ari abo bantu birebe. Aho ngaho yarabyikoreye we wenyine, ariko bashebuja ntago ari byo bari bamutumye. Ntago bari bamutumye ngo bari bamutumye kujya gutabara Mutebutsi w'umukozi wabo wafatanyije na Gapfizi kurasa Masunzu. Rora nawe bahaye generali akavuga ngo ngewe bakamubwira ntaje kuyambara Kinshasa, Obeda akagenda. Ibyo ni ibibazo bija biba, twebwe tugaca uruhande tugashaka kubyorosha, ariko ni ibibazo bikomeye cyane. Igihe cyose twatekereza kwikorera ibyacu, intambara yacu niba ari intambara tuyikore ari iyacu, ariko ubu ngubu nta n'ubwo inakenewe kubera ko izo twarwanye zirahagije kandi ntacu zatumariye. Ahubwo tuba abanyekongo ba nyabo. Njya mbwira mwebwe hanze abenshi, muje kwibaruza muri ambasade, muje muri diaspora, mukora ibishoboka byose. Abanyekongo bacu aba batari abatutsi bamenye yuko namwe muhari kandi ko mwebwe mushigikiye Kongo, mudashigikiye u Rwanda.
ya reka noneho muhizi nsubira inyuma wenda turagaruka ku bintu bijyanye n'inama dusoza mu by'ukuri Mandeva arakoze ku kiriya kintu uburyo RCD yatangiye kandi mu by'ukuri bari birukanye abanyarwanda abandi nabo bakajya gutangiza uwo muryango wa RCD bikavanamo n'impfu nyinshi mu basirikare bari hejuru ko bari bahindutse aduyi hakazamuka n'ari amagambo mabi y'aba Mombasi nuko none byarakomeje intambara iraba ya RCD hafi gufata igihugu hazana za MRC havuka rebellion menshi ariko ku itariki ya 16 kwa 12 2022 niba atari na gatatu habaye amasezerano Pretoria ariho hagiyeho kiriya kintu perezida Kabila bamugira perezida bashyiraho aba vice perezida bane barimo Nazarias Ruberwa uvuga ngo ikibazo cya RCD cyari gikemutse donc unasomye amasezerano harimo ukuntu bagiye buri RCD yafashe ihe myanya yafashe izihe ministeri mu buryo bwa politike bagabanya imyanya n'abasirikare nyine umva cyari kigiye kuba igisirikare kimwe cya Kongo bakavanga aho ngaho hariho wari ukomeje ko Nkunda yanze kujya Kinshasa muri ceremony yo kwambara amapeti uko Nkunda wenda turagira ngo tuze ko hatinda siritu ku bantu bo muri Nord kuko nkuko wari bivuze yari yaramamaye yageraga no mu nkambi za 2004 aganiriza abantu gukunda igihugu abana bajya kurwana urwo rugamba rwa Nkunda abantu bari motive cyane babona ko abantu bagiye no gutaha ibintu nk'ibyo ese ko ikibazo cyari gikemutse biciye mu masezerano icyo gihe 2002 bamaze gusinyana ivuka rya SNDP turagira ngo tujye tubwizanya ukuri apana amarangamutima ngo nuko abantu ari abacu nk'abantu bo muri Nord murabona icyo gihe mu ntangiriro hari ikibazo cyari cyavutse Nkunda agiye gukemura ku buryo yajyaga gutangiza SNDP kandi mu by'ukuri ibibazo byari bikemutse bagiye muri guverinoma turagira ngo tubirebe niba hari bitaragenze neza that's fine byararangiye ariko tukagira ngo abantu bajye mu nzira y'ukuri aho ngaho dufashe wari mukuru wenda nabyo wabibayemo iriya ntambara yari mwabonaga ifite impamvu murakoze nta mpamvu n'imwe nta mpamvu impamvu bavugaga mbega ibyo bavugaga ntabwo ari byo bakoraga ni ukuvuga ngo umufaransa aciye umugani ngo la fin justifie les moyens ni ukuvuga ngo ibyo ukora nibyo bigaragaza ibyo uburyo wari ufite igihe watubwiraga niba Rora ataragiye kwambara General Kinshasa kubera telefone iturutse i Kigali Mutebutsi akanga ko bamuha deployment mutation ngo ave Bukavu aje muri deployment bari bamuhaye kandi tukaba tuzi neza ko ari we wafashije abanyarwanda kurasa Masunzu aho ngaho harimo ikibazo cy'iyo ntambara ya SNDP kuko aho ngaho no SNDP yavukiye ariko tukaza no kumenya yuko igihe Rora yageraga i Bukavu bahise ba chef babo kubera ko ntago bifuzaga yuko umututsi wo muri Nord n'umunyamurenge nangwa umututsi wo muri Nord n'umututsi wo muri Sud bahuza kuko bari bafite imitima y'abanyamurenge kubera ko abanyamurenge bagombaga kuza bakaza muri iyo ntambara bakaza ku intervena bagombaga kuzamo n'abatemera u Rwanda cyane ko abanyamurenge bo buryo bo basa naho bameshe kamwe kudutanga nubwo ubu ngubu ahubwo bari kugaruka sinzi ikintu kiri kubagarura ariko byibuze bo uyigiye kureba mbere y'icenda na gatandatu hari harimo abasirikare b'abanyamurenge mu gisirikare cy'u Rwanda ariko u Rwanda rukimara kurwana na Masunzu abanyamurenge bose bavuye mu igisirikare cy'u Rwanda bahita baratoroka abandi basubira iwabo rero twebwe iyaba twaricaye tukicara ntihabe gutumwa kujya gukora ibyo tugomba gukora ni ukuvuga ngo buri ntambara yose iyo u Rwanda ruri kubona inyungu zarwo zitari kugerwaho bakoresha ya mapiyo yabo
ayo mapiyo akaba ariyo aza kubaha inyungu bari barabuze. Ayo mapiyo afite konotasiyo yo kumva uko ari abatutsi b'abanyekongo, nk'abo bose n'abanyekongo, keretse ntaganda n'utari umunyekongo, kandi nabo burya ntabwo aratangira intambara. Akenshi azaza aje kwintervena, ariko iyo intervention ikaba ije n'ubundi muri favere ya bene wabo b'abanyarwanda. Ariko aho mwavuze ngo ntaganda ntabwo ari umunyekongo, abantu bashobora kwibaza byinshi. Ni gute atari umunyekongo? Sa n'utanze umucyo. Ntaganda yaje ndi kureba, yaje iwacu noneho azingungu avuye iwabo mu Rwanda, ise na nyina abasizeyo n'abakuru be bose batuye iwabo mu Kinigi. Yahageze mu yohe mwaka niba ubyibuka? Yaje muri 28. Okay. Icyo gihe nigaga mu wa kabiri, araza yiga 5e 6e na première année, noneho 2e mo hagati nibwo agiye mu Nkotanyi yiga 2e muri none atarangije umwaka. Rero yaje aturutse mu Rwanda aje kwiga muri Kongo, ariko ntabwo ari umunyekongo pe. Rero nibyo akora byose we sinjya murenganya, we akora ibijyanye n'inyungu z'igihugu cye. Sinanamurenganya na nubwo njya mwitaho ngo yahemutse si yahemukiye. Niba yahemukiye twebwe bene wabo akabakorera ibyo bifuza, ubwo wamurenganya hiki? Nta na kimwe. Abo njya mbona yahemukiye ni abahema, kuko ari ba sebukwe yateranyije akabamara ahibereye. Aho ngaho ni skandale yakoze, ariko twebwe ntacyo dupfana nawe pe. Niba akorera inyungu z'igihugu cye, ibyo agomba gukora byose agomba gusacrifier n'importe qui ku nyungu z'igihugu cye. Twebwe rero tugakora nk'impumyi, ukibaza niba tugira tuza abo tiri b'umugani wa Muze Mandevu, ntabwo mbizi. Umuntu mukanya ni umunyarwanda, ari yitwa ngo ni umunyekongo, ariko ibyo akora ni inyungu z'u Rwanda zitavangiye. Nibyo akora abanyarwanda baramuhamagara bakamuha amabwiriza neza akayemera à la lettre, kandi abesha ko ari umunyekongo. Yego avuka muri Kongo, ariko ibyo akora abikorera gahunda za leta y'u Rwanda. Aho rero dukwiriye kumesa kamwe, ukava mu Rwanda n'amaguru yawe n'umutima wawe byose bikavayo, ugakorera igihugu cyawe, kuko nabo ntabwo bakorera Kongo. Ntabwo njya numva ukuntu twebwe abatutsi bo muri Kongo akenshi ujya usanga turi muri kote pansha yo kumva turi abanyarwanda kanya gatoya, tukitwaza ngo bari kutugirira nabi, kandi tukurigirira nabi kubera ibikorwa twakoze by'amafuti. Ntabwo wambwira nk'ubu ngubu turi kurenganwa, ariko mu minsi ishize M23 yahaguruka ntacyo twari twarabaye. Twari tumeze neza, tubayeho nk'abandi, ntacyo tubuze, tukibura nk'uko n'undi wese yakibuze. Ibijyanye n'umutekano ni twese hamwe, ibijyanye na infrastructure zidahari twese ni kimwe. Ariko kubera ko umutekano muke ubu M23 yawubyukije, ubu noneho twabaye cible. Ubu abatutsi hano muri Kongo ni ikibazo, ariko ni ikibazo gikomoka ku bibazo ubwacu twebwe bene wacu baduteje. Njyewe njya mbwira bene wacu bari hano pe, ndababwira nti muri kureba buriya niyo twapfa, ntabwo narenganye zikatanyama, nta nubwo narenganye bajyamo ku bandi, kuko mu minsi ishize tutari twabateza ikibazo, badufataga nk'abandi, tukabaho nk'abandi. None ubu ngubu twagiye mu ntambara, ikibazo kirahindutse. None buretse gato nkubaze, kuko nkunda n'umuntu wagiye mu ntekerezo z'abanyekongo uretse n'abatutsi gusa muri Kivu. Mu by'ukuri kiriya gihe wabonaga aho yari amaze kugera byari bifite icyerekezo, ibyo yavugaga wumvaga byumvikana, avuga impunzi zihari, avuga n'ibindi bitandukanye by'umutekano, ibibazo by'interahamwe. Yari umuntu ubona ko afite patriotisme, ariho n'izi M23 yakomotse, kuko nkunda muzi ko byageze igihe nyine akaza gufatwa, abantu bakajya muri leta, ibintu nk'ibyo. Ndagira ngo reka ngisobanure umuntu nabamaze kumwiyumvisha ibyo bintu, aho yari ageze wenda bakamukoma mu nkokora, byagorana kumva ko atari afite impamvu kandi n'ibibazo byari bihari. aho ndaguha umurongo. Nkunda we yakoraga ibintu a bonne foi,
yibwira yuko ari gukorana n'abantu bene wabo bafite ubushobozi, bafite mbega bamubwiye ibyo bazamukorera bazamufasha kugeraho akumva bari kumubwiza ukuri. reka uyo kiganiro umpa ijambo gato gusa. Yego. Nunganira uyu musaza, uyu mugenzi wanje shimiye ko yabibayemo. Araho ntari navuze nshaka kumwunganiraho. Laurent Nkunda twamusanze Kisangani, nababwiye ngo nzavuga ibyo nabaye. Yari brigade ayo, brigade sewe yari witwa Tango for Muzamini. Twarabaye nakunda mu nzu imwe aho bita Pula. No kuvuga ngo Nkunda ibyo ashaka kukubwira uyu muzehe karakubwira ngo ari intambara ya RCD, ari intambara ya CND. Ntabwo byabaye created n'abakongomani bangiriye. No, byabaye created n'u Rwanda 100%. No, ibyo yakoze, impamvu bamufunze babonye ko atangiye gukorera bene wabo, kumbe yagakoreye inyungu z'u Rwanda. Urakoze cyane. Barangiza bateranya Ntaganda na Makenga ngo yari hano. Cyerwanye na Ntaganda aje kuripotinga aje muri kudelaye. Niki bapfuye? Hari isambu bapfuye. Ibyo akubwira rero karakubwira ngo nibashaka be Masunzu wabyibuze yara n'abahunzi abaranarasana. Nuko ngo initiative yo kurengera Nord na Sud tayabayeho, baradukoresha kugira ngo haze inyungu z'u Rwanda. Murakoze, reka noneho ndagira ngo dusa n'abasubiye inyuma gato kuri RCD. Emira aramaze kutujoininga. Umuntu wabaye mu nama i Kigali isobanura ishingwa rya RCD, yasa n'uduhayemo agatemanyaje kugira ngo nabyo bidufashe kuzamura imyumvire. Emire twaguha akanya niba utwumva. Urakoze kumpa akanya. Yego. Wenda wari kumuha munsi y'amaki ibyo twavuze. Reka wenda niyihute kuko njyewe mfite umwanya mutoya. Ubundi mu kazi nasabye iminota itarenze 30. Yego. Nasubiye mu buzima busanzwe. Gusa ibiganiro numvise basanzemo, jewe ntekereza ko hari ukuntu twibeshye. Noneho ukuntu twibeshye, tekereza ko yaba RCD, yaba CNDP, yaba M23, noneho tugatekereza ko ari iby'abantu runaka, kandi abo dutekereza ko ari ba nyirabyo sibo ba nyirabyo nk'uko Ernest yari abivuze na mugizi wamubanjirije. Ntekereza kuko nawe yaragiye muri uwo murongo. Noneho twebwe tujya muri urwo rujijo, tugiye muri urwo rujijo tukibwira ko ibirimo gukorwa mu nyungu zacu, kandi atari ko bimeze. Ukuvuga ibirimo gukorwa nani? Birimo gukorwa na nyir'umushinga. Wa nyir'umushinga rero ahitamo abakozi, noneho akabaha n'inshingano, akabategeka n'icyo bagomba kuzageraho. Iyo umukozi arangije igihe, uwo nguwo aramusezerera cyangwa akamuparika, akazategereza ikindi gihe. Ibyo mwari mumve byo gusobanura RCD, nta gisobanuro RCD igira kitari igisobanuro cya CNDP, kitari igisobanuro cya M23. RCD yagiyeho kubw'iyihe mpamvu? Yagiyeho kubw'impamvu imwe rukumbi, imwe yonyine idafite n'iyindi ku ruhande. U Rwanda rwari rufite umugambi wo gutera Kongo no kuyidestabiliza, ariko mu matsa
baza gusanga niba bikora kubera ko bari banabikoze deja, baza gusanga hashobora kuvuka nk'ibibazo by'impaka, noneho conseil de sécurité zigaterana, ibihugu bigaterana, bakabafatira ambari kuko nta gihugu cyemerewe gutera ikindi. uko RCD yavutse bahamagara bari bene wacu, baraza bababwira ko ngo hari jenoside ngo irimo gutegurwa ngo y'Abanyamulenge n'abatutsi bose muri rusange muri Kongo, none ngo nibaze bajoyininge badekarare. Abagerageje kubyanga nabo ntibakiriho. Noneho rero RCD tuyinjiramo gutyo twese ikivungi, tugeze iriya icyo bashakaga niki. N'ubu ngubu baratubwira ngo barashaka kuduheza igihugu. Iyo bavuga balkanisation iba mu magambo y'abari abagabo bo hakurya, ariko ayo magambo ni amagambo gusa, ariko mu bikorwa bo barashaka icyo bita annexion y'igihugu. Kugira ngo bazabigereho rero nuko bakoresha bene gihugu, babangisha abandi bene gihugu, habeho intambara zimwe aribo baziyoboye, izindi abene gihugu nabo kubera kutamenya bishore mu byo batazi, noneho tuje gusanga hari intambara. Rero RCD yavutse 98 impamvu zo kuvuga akanyamenge, muzareba amadisikuru yatangiye. Noneho rero ayo madisikuru yari ibinyoma. Noneho tumaze kwinjiramo kubera ku karengane, twumva ko ari akarengane, abagabo babigiyemo, abagabo bibitangaza, n'abagabo binararibonye, n'abagabo bafite ubwenge, n'abagabo batekereje, n'abagabo bashaka kutugeza ku gihugu. Kandi icyo kintu ari itopi, ari ikintu kitabaho. Ahubwo ko barashaka ukuntu bakereye akavuyo muri bariya. Abanyarwanda bari muri diplomasi yabo yo gushaka uburyo turi kugutakaza, connection ishobora kuba igeze iyo usa no okay, usa n'uhagaze neza, noneho komeze. ubundi mwari ko munyumva birimo bicikagurika, ariko gerageza twumve. ndabona tutari kukumva neza. Reka mbe ngarutse. Yego. Waruvuze ngo Nkunda nawe yakoze ibintu byiza, ngo kandi yakuriye imitima y'abantu benshi. Mu bimitima yararutse nanjye ndimo. Ariko ntabwo mwari ko munyumva. Ubu twakumva, komeza. Noneho rero ubwo RCD biravutse, turakomeza twese twumva bari bitangaza, ariko ibyo bakoraga twese twarabirebaga tukabona batari icyabo. Noneho rero kubera ko batari biteze ko habaho imishyikirano iza kuba, noneho baza kuyibyaza ibitari bigenderewe muri iyo mishyikirano, kuko bumvaga abakongomani batazemera ko nationality izikagera muri 50, kuko ibindi byose bari gushyiraho nta byari bihari. Baroha bajya ku nationality ya 59 na 60, biriya byose kwaro yarabananiza, bagira ngo iyo mishyikirano ntikagerwe. Noneho imishyikirano ibaye, nicyo gihe bahise bakereye CNDP. Urebye guverinoma ya 1+4 ya Kabila na baruberwa ya mitwe yindi ko ari ine yose yarwanyaga ubutegetsi bwa Kinshasa, bahise bose baje mu mishyikirano, babagira aba vice president 4 na president umwe. Ubwo rero CNDP nibwo yavutse. Za mpamvu zabyaye RCD ni nazo mpamvu zabyaye iki CNDP, kugira ngo bigende bite, bakomeze ka kavuyo ko kwiba, ka kavuyo ko guteza akaduruvayo mu gihugu, birakomeza kugeza ejo bundi. Rero noneho aho Nkunda
agaragarije ubushake bwo gushaka gukora ibintu yitekerereje cyangwa se abona ko ari byo. Ngo ibyo bamubwiraga we yagize ngo nibyo bafite koko gukora, noneho abyigira uburyo bwo kubishyira mu bikorwa. urakoze. Bikorwa rero atangiye kuja kubishyira mu bikorwa, niyo mpamvu batumye bamufunga. Noneho bamufunze rero bivuye he? Urabona yihaye kuja gutabara nde kubera ko meteremi, kubera yuko ntiyaragikorera intereza bamutumye ibyo bashakaga aho kubera ko habayeho gushaka kuvangira RCD. Ukuvangira RCD babwira Mutebutsi ko atagomba kubaha ordre za shebuja. Noneho baza kurwana, barwanye Nkunda we nk'umurwanashyaka yumva yatabara mwene wabo, noneho atabara mwene wabo. Kometri reka nsabe emotion bantu ngiye ngiye kurangiza, reka Emira komeza agiye kugenda. Noneho rero wowe fata ikaramu ze wandika icyo ukeneye kuja ku intervene, urandika ntubazubwira gusa. Komeza metre me. Noneho rero Nkunda akora icyo batatekerezaga ko yagombaga gukora. Bagiye kumva babona ireturuvye muri Sud Kivu, babona yagaruye umutekano, yatsinze urugamba Bukavu bwafashwe. Noneho batekereza ko bashobora guhura, noneho bonyine bakihuza bagakora ibintu bikomeye. Niko kugaruka babwira nibo babwiye Jire Mutebutsi ko atagomba kwemera ko Nkunda amusanga, ko ahubwo Nkunda asubira iwabo. Iryo jambo ryavuye muri bo bonyine, barituma abagabo biwacu baragenda barabimubwira. Bamaze kubimubwira rero batandukanye nibwo Nkunda yageze iriya baramufunga biciye mu zindi gahunda. Hariho n'ababirigi bari baje, hariho n'abandi bashakaga kumva ko ari byo bagombaga gukora, nyine kugera kuri wa mugambi bashaka kugera. Ariko noneho kubera ko Nkunda atari yabonye briefing y'abashebuja, atinya kubyinjiramo niko kumuzibukira no batangira rero nande n'amakenga. Nyuma y'ibyo ngicyo icyakurikiyeho niki nuko Nkunda yafunzwe, abantu bakibaza ngo Nkunda ngo n'umukongomani wagomba gufungurwa. Nta Nkunda ugomba gufungurwa, kubera ko niba yari n'umukongomani ariko yafashe ubwene gihugu bw'ikindi gihugu, bamushyira mu kazi mu gihe atubasha amategeko y'ako kazi, agomba kubizira. Rero nibyo biriya Nkunda arimo. Noneho rero nyuma yabo sasa cyatangaje, kandi ubu ngewe kintera ikibazo, kandi ategeza kubera ko mfite iminota mikeya nyine ibyo byose nabirangiriza rimwe. Ikintangaza kugeza uyu munsi wa none, Makenga wari mu gihugu, Makenga wari mu gisirikare, Makenga wari mu buyobozi, baramushuka ngo kugira ngo barekure Nkunda ngo nuko nawe aza ngo agatangira urundi rugamba. Utekereze ibyo bitekerezo by'umuntu muzima w'umugabo, kugira ngo bamufungure ngo bagomba kubanza kumuzana bakamukura muri leta, agatangira umutwe. Yarangiza gutangira umutwe yivuye mu gisirikare yivanyemo ngo babone kumuheza Nkunda. Kanebe umuntu w'umugabo, inzira y'uburoko iba mu gushinga umutwe, inzira yo kubuvamo iba mu gushinga umutwe. Voilà ikibazo dufite kugeza uyu munsi wa none. Rero iyo mubona Makenga agaruka ngo aje kurwanira impunzi za bene wabo ngo zitahe, abitegetswe n'abariya bagabo, barangira bakazirasira mu maso ye areba, ntagire n'ijambo na rimwe abumbura. Nabasubira kandi uyu munsi bakamubwira ngo niyongere batera igihugu. Mu by'ukuri jewe ntekereza ko twavumwe, ubwoko bwacu bufite ikibazo tutabashije gutahura, tutabashije kumenya. Reka mubaze metre kugira ngo uraza ubikomereze rimwe. Reka ubitubaza ibyo byabaye kuri Makenga
ni nabyo byabaye kuri makanika. Noneho rero yaba makanika yaba makenga abo bose ngo bari kumwe ngo ni impanga iwacu bari gukora ikintu bazabanza bakishyira muri publicité bakakivuga ukuntu makanika ari kumwe na makenga. Ubu ngubu makanika ni twice wa makenga, gahunda bari kumwe ni gahunda zabo ngo dufate ikibazo. Noneho rero ukibaza abo bantu ko turagana he, ko turajya he, turi bande? Bara nuko niko ibintu biteye, nubwo mbivuze mu ncamake, ariko iyo ni samari ya bene wacu na position ya bene wacu. Bari abanyarwanda bari Kinshasa, abo nibo batezi wacu. Abagabo bo muri Nord Kivu bande yandi abari mwabo ba makenga nibo batezi wabo. Hanyuma tugomba nyine kumaze guteza iwacu no kubateza akaturuvanye. Ngaho mbaza ikibazo washaka kubaza wenda mu minota mike yansigaraye. Ndagira ngo uze gukomoza ku nama witabiriye i Kigali ba Murigande babasobanurira ibya RCD kuko ngo wabajemo n'ibibazo, noneho uze gusoreza kuri Gumino na Twirwaneho. Twumva ko iyo nkurikiye numva bidahuza kandi ngo birarwanira Abanyamulenge. Ese nk'Abanyamulenge mubona rwo rugamba rugana he, ruzarangira gute? Uze no kubahereza inama aho ngaho komeza. Ikibazo cy'inama ndatekereza ko wenda hari za YouTube nakivuzeho nazivuzeho izo nama. Gusa icyabaye kimwe muri iyo nama nibuka kandi ntazibagirwa, badusobanuriye koko itangira ibyo mbabwiye nibyo badusobanuriye mu itangira rya ntuza. Batubwiraga ko batubwiye ko hari akarengane k'Abanyamulenge, ariko nta kibazo cy'Abanyamulenge cyari gihari, cyaba n'icy'Abatutsi muri rusange nta cyari gihari. Ahubwo twasanze twarateye igihugu cy'abandi, dusanga bazadufatira ambarigo. Ibi byavuze muri gare nta karengane kari kahari mu by'ukuri. None muri politiki habamo amakosa, abantu bazatangira ikintu bazi ngo kirarangira, ariko uko mwagitangije ko kirangira cyangwa se mwatekereza ko kirangira. None mureke tugume hamwe, mureke twoye gutandukana, ariko icyo tubijeje noneho nuko ikibazo kizakemuka, tuzakirwanira hamwe, ubashaka ni udushaka. Ngibyo ibyo bavuze muri makeya, usibye ko wenda detail byari kutubaza. Noneho komeza akarengane k'Umunyamulenge mwavugaga ibya bibazo biri murenguza. Yes, abarico basubiza. Ndagira ngo noneho simbukire gato kuri za Gumino na Twirwaneho. Tubona ko baproteje abaturage, bishe Kaminzobe, batwikira abaturage bagahunga, ugasanga iyo Gumino ntiri guhuza na Twirwaneho. Tuba dushaka kumenya umucyo, ibintu byo muri side birabiyo, muri Noro naho byaba bituje akongera akavuga ibindi. Hariya Gumino yo yajite igamije iki? Yabuza Twirwaneho niyihe nama mwatanga hari, kuko ibintu murabiviva neza kuruta twebwe bo muri Noro, hari byo tutamenya kandi ikibazo turagisangiye. Ariko mwarese vugaho gato ngiye kurangiza ngiye kugenda, noneho turasigara nawe ntacyo. Emile komeza. Gumino cyari cyarashizweho nanone mu mitwe nkiriya yashyizweho n'u Rwanda. Noneho barevandika ko karengane k'Abanyamulenge yari kuriwe n'abo bitwa babisongo n'abandi n'abamakanika bariya mureba. Noneho bigiye mu kujya mu mishikirano, baza kujya muri brassage, Kabila arabakoresha cyane ko ntuza Masunzu yari amaze kurwana n'u Rwanda. Noneho bashaka uburyo babakoresha kuko u Rwanda rwari rubasumbuwe. Noneho nicyo gihe yavuze ko azapiganisha adui na adui. Noneho mu rwego bapiganisha
niko kwiyegereza abanyamurenge muri rusange n'abatutsi bose. Amaze kugera iriya abaheza amaranga, ariko byari mu rwego rwo gushaka kwivuna kiriya gihugu cy'abakoreshaga. Noneho bamwe bahawe amaranga, abandi ntibayahabwa. Abatarayahawe bashatse gusigara kugira ngo nabo bazashaka ubundi buryo bazongera kandi gukoresha indi mishyikirano, hakabaho brassage, nabo bagahabwa amaranga, nabo bakagenda mu kazi nk'uko bisanzwe. Barangije ntibabitaho. Nizo za gumino zuriya Nyamusaraba n'abandi bameze nka kuri. Noneho bamaze kutabitaho, bisa nkaho bakomeje kwibera aho ngaho nyine. Noneho Kabila aza kubakoresha kugira ngo abahuze na P5. Noneho uko Kagame yari amaze gushyiraho M23, noneho nabo iriya gumino ihure na P5, bazaza bamutera muri Nord nawe atere muri Sud, nabo bahungabanya u Rwanda. Ni muri urwo rwego babaye hari. Noneho bamaze kuba hariya, baza kwigira inama yo gukoromba iyo P5, basa nkaho bayirangijeho, babakoreremo icyo bita infiltration. Noneho bamaze kwinfiltramo, bababwira ko bajya muri Nord, niyo bavuye abenshi. Rero hafi ya bose ndumva barashize. Bamaze gushira, uko Kabila yararekipeye deja bamwe muri bo baragiye muri leta, barimo bashaka uburyo babaintegra, ariko babasiga nkaho gusa ari abareserviste, gusa abareserviste kugira ngo bazabakoreshe n'ikiba cyangombwa. Noneho Kabila rero amatora aza kuba atabitekerezaga. Nizo ziriya ntambara zabaye kereye iwacu, noneho zirakomeza. Noneho yagumino isa nkaho ihinduye umurongo, itangira umurongo wo kurwanira iki abaturage, kubera ko nicyo kibazo cyari kihari. Noneho rero u Rwanda rutegeka bene wacu kutifatanya na gumino kubera ko batayishaka. Niko bene wacu bari abikishasa bakereya icyo bita twirwaneho, babwira makanika ngo ahunge igisirikare cya leta aje gukereye umutwe, noneho uzabahesha igihugu hakiriya barimo kubwira Makenga uyu munsi wa none. Iyo ngiyo niyo twirwaneho, iyo niyo gumino, byose ureba ni création y'abarugo karago hakurya gashaka kuduruvaya iwacu. Inama natanga ni yuko twebwe twenyine twakwitekerereza uko tugomba kubaho. Nicyo cyonyine tukava kuri bariya bagabo baguzwe, kandi mu gihe tutarabavaho rero turi ba kandida, abo bita mu Gifaransa kandida à la mort. Turi ba kandida b'urupfu, kandi urupfu twishoyemo twebwe twenyine ubwacu. Nicyo ngicyo njyewe ntababwira, batekereza ko hari ikindi kibazo kimwe mwakibaza abasigaje iminota 10. Murinda, nabonye ushaka kubaza Emile niba hari akabazo bamubaza ataragenda. Go ahead. Yego murakoze. Asobanuye ibintu byinshi kandi byiza muri ibyo, ariko hari ikintu nakomeje nibaza bakare. Se hari impamvu yuko abatutsi baba muri Side cyangwa muri Noro bari bafite yo kuba bafata imbunda? Nicyo kibazo. Noneho hatitaweho, mbese habaye nta undi muntu bari inyuma, hari impamvu yo kuba umututsi w'umunyekongo yofata imbunda? Nta mpamvu n'imwe yari hari yuko bagombaga gufata imbunda na rimwe, cyane cyane ko aribo bari kwirera ry'ubutegetsi. Kabila afata ubutegetsi, abo batutsi b'abantu muri Side nibo bari kwibera. Ni ukuvuga ngo nibo bamusasiraga, nibo bamwambikaga, nibo bamugaburiraga, nibo barindaga ubuzima bwe, nibo barafite ministre wa affaires étrangères, twari dufite amaguverineri, twari dufite abasirikare, twari dufite na directeur de cabinet wa president yari uwacu. Rero
abantu bari muri izo kondisiyo nta mpamvu n'imwe twari dufite yo gutera ubutegetsi bw'igihugu usibye ubucucu. Karavuga ukuri ataragenda nta mpamvu n'imwe yari hari ataragenda nsabye ijambo usibye gushukwa na bene wacu nabo twita bene wacu kubera ko dusangiye wenda famiye lointaine ya kinirotiki nta handi duhuriye usibye gusa nyine icyo kintu cyo metere utaragenda reka ngaho ishyiraho amaso yawe mandevu komeza ibintu asobanuye mwabyumvise ko muratagira ntimuhaye mwumva turumva simvuga ide yiwe twongere tucyumve simvuga ide yiwe ariko d'une façon correcte noneho hari ikintu umuntu wewe wenyine wo kwibaza apana kuvuga ngo ndabaziza muri umunda waje cyangwa mukuru waje niki twazize nonanti wiki question de savoir uyu musaza numvise ko muri CND aho bariko twakonta mu bapine twazize iki declaration ya bene wacu iki ese buravuga nkunda wari umaze gufata kiriya kirere cyose baramuriyanda bonyine batugenda ufate na Goma ngo aje kuyifata bati ibyo twagutumenye bikoze ese ubu afunzwe niki never umuntu wabacitse bagihiga ubu duhaye tuvugana ni Masunzu yari integrity kubera iki yarabapinze tiyakoreraga aho ari c'est-à-dire ibyo turimo byose origine iturukahe ibi metre asobanuye ari ibintu bifatika byinshi c'est-à-dire ntiwovuga ngo iyi ntambara yashowe niki uravuga amayi ababembe twabanye n'abafurere bariya baza bagenda bagafata training baya gutumba bagabatwara igako nuko nesone system bakajigako kugira ngo baje kurasa Banyamulenge hariya ninde utabizi uzabahamagarira bihakana bagafata bari abahunde biwanyu muri zano bakabatwara igako bakabatereninga bakagenda nukuvuga ngo irizo bafite bute bagomba kugera ninde utazi ko yagutumba yatereningwe hariga kindi konepa keretari wowe jewe ndabizi we n'umutabizi ntubizi ninde utazi ko bateranije Makenga na Ntaganda na Nkunda ibyo byose turimo turaryana isenene ngo zaziryanya zonyine ngo kandi batazi ko bagiye kuzikarana none rero ntacyo dupfa side no nous sommes les mêmes tutsi utu the same ariko rero ikiduteranya aho Emile yari yavuze inzira yo muri side yabaye nk'ibagora irabananira baragerageza kumanura Abanyamulenge bose babagiriye ruguru pi banga gusinga zabo banga kuvayo no bamwe baraza bari baraduteguriye ngo bazaja mu Gishwati ibyo byose nyuma yaho ngo bafite inzira igihumbi ça existe ama présence ngo inzira y'igihumbi nihagera muzamanuka none gatugeze nimba ari muri 90 kangahe naje simbizi ubaza uyu musaza aho yarari kuba muri CNDP nimba ibyo utarabyumvise rero ikibazo reka ndangize ikibazo cy'iyi ntambara wari wabaje mbere ni ikibazo giterwa natwe twenyine natwe ni nani difference uze kunsobanurira esa difference ya intellectuel umuntu intellectuel na diplome bitandukaniye hariho diplome
ufite diplome na intellectuel aho ngaho twebwe nimba turi ba intellectuel nimba turi ba diplome simbizi ariko njewe nzi ko nobisobanura murakoze. ese muze niye mpamvu yaba yaratumye dukomeza kubibyitsa kuko mu bigaragara byose nuko aya mateka yose yagaragaye kuva kuri AFDL kugeza kuri SNDP kugeza na n'uyu munsi uyu mwanya niki gituma noneho dukomeza kubibyitso kandi tubona dufite abo ba intellectuel uri gusobanura niye mpamvu kugira ngo kwenda tubive imuzi neza niye mpamvu bituma dukomeza kubibyitsa. Reka ngufashe uwo ari we wese yaba na Maître Emile. Reka tuhe Emile Maître Emile komeza abandi murasigara musubiza. Yego wenda ikibazo twahuye nacyo ni kimwe, aba intellectuel bacu baraguzwe, bamaze kugurwa ntitwabimenya ko baguzwe, noneho dukomeza kubakurikira nkaho tufite abantu b'incabwenge bari imbere yacu, bituma turindagira twese umuntu akibaza nimba twarize cyangwa tutarize, uko bariya bagiye guhitamo, niba guhitamo bagasanga ushobora kuburizamo imigambi yabo, baraguhitana baragufunga cyangwa se bagukeneshe kimwe muri ibyo ngibyo. Noneho rero ugasanga abahawe ijambo, iwacu habaho icyo umuntu aza yita igifuma, iyo turi mu murima w'ibigori tuba duhinga ibigori, hakaba ibigori twita ngo ni ibifuma. Igifuma ni ikigori kiba kitarahetse ngo kigori dani, ariko wakireba inyuma ukabona nicyo kigori gifite umutumba munini w'ikiyogori. Noneho wajya gupfundura indani ugasanga nta kigori kirimo, ariko ku bunini inyuma ugasanga nicyo cya mbere. Noneho rero natwe abo twita aba intellectuel bacu ni nkaho umuntu yashaka kubagereranya n'ibifuma, kuko iyo umuntu yaguzwe cyangwa yigurishije ntaba kiri wa wundi, ntaba gifite ubwenge bwa bundi buri original. None ugasanga ko turabibeshaho ngo bafite ubwenge kandi ntabwo bagifite, ahubwo barabutanze quelque part. Waranjewe uko nabisubiza, turindagijwe nuko tutamenye ko bene wacu bitanzeho ingwate ahantu, noneho bakaba batakira ababo ngo bigenge. Murakoze. No Maître Emile uko mumbarire bitubukije mu ijambo uko arakubajije wenda utaragenda nje nkavuga ngo tuze gukonkiriwa ku ijambo rivuga ngo ese nyuma yuko tumenye ibyo byose, wenda chef araza kubivuga turagisoreza icyo kintu. Ikibazo cyabaye nuko ibibaho byose sitwe tubiterwa n'abantu, ngira ngo wenda bo excuse reka nyuma mbivugaho. Noneho reka before yuko muhiza ukomeza, reka Emile wenda tumuha akanya ka nyuma, wenda tange n'inama yuko byagenda, kuko nitwongera kuba tumufite. Noneho wowe urakomeza muhiza ataragenda ariko kuvuga yakigihine, noneho amasaha yaramutwaye. Ndabanda aragenda ariko wenda ndakurikira gusa, ariko minota yashize. Kurinda we avuze ngo ese n'igiki gituma dukomeza kuba ibyitso. Igituma dukomeza kuba ibyitso nuko tutabashije gutahura yuko ntitugira turacuka. Nicyo mpaye mvuga. None kuki dukomeza kuba ibyitso? Ntabwo ari twese turi ibyitso, hari ibyitso byaraguzwe bimaze kugurwa birahari, noneho twebwe ntitwabitahura dukomeza kubikurikira, ariko umunsi twatahuye ntitubikurikire nabo bazatakaza ubwitso bwabo, nimba ariko umuntu yabyita cyangwa ubugambanyi bwabo. Ahasigaye noneho tuzahurire hamwe dutekereze icyo gukora, abazima bahurire hamwe batekereze icyo gukora, ariko bya byitso ibyo ntibizava kwa bashebuja, bizagwayo. Ibyo ntibizavayo, mu bifate mutyo.
soza basugira inama bari abantu uza n'icyo nosaba bara iriya mitwe wenda ntabwo mvugiye umuyobozi wa gahunda iriya mitwe n'ibyo byisobazi reka twitonde buretse gato metre noneho ugira ukorotire kuko ugiye kugenda noneho abandi dukomeze wenda urajya wumva tanga message muri message yanjye iroroshye nimwe kandi ni ngufiya ntabwo ari ndende message nivuga ngo mureke tube twebwe tubabo turibo tureke kuba abanyarwanda ngo tube n'abanyekongo nituve muri urwo rugabangabo ko kumva ko dusa n'abanyarwanda ngo kubera ko ari abatutsi kandi tudasangiye igihugu tudasangiye n'ubutaka tudasangiye n'inyungu tudasangiye kandi icyo dusangiye tumere nk'abafumbira bari mu Bugande nta mufumbira uratera igihugu cyabo ngo ajye gutera ngo kubera ko ngo bari abanyarwanda nta bantu bo muri Tanzania b'abatutsi bari batera u Rwanda ngo kubera ko bari abatutsi niki twebwe gituma dufatikanya n'u Rwanda gutera igihugu cyacu cyangwa ngo batere Tanzania yabo ngo kubera ko ngo bari abatutsi bafatanye n'abanyarwanda niki gituma twebwe icyo nicyo kibazo mwari ko mwibaza niki gituma twebwe ni uburangare bwacu bwadutumye bwatweretse ko uburenganzira bwacu bushingiye ku zuru uburenganzira bwacu bushingiye ku misaya uburenganzira bwacu bushingiye ku rurimi rugiye kumvikana kimwe icyo ni ikinyoma ubwo ngubwo ni ubutamenya nimureke tuba bene igihugu dukorera igihugu cyacu tureke kugumiza gusema confusion kubu nyine abantu barifuza ko Kisekedi avuga ko abatutsi bafite ikibazo noneho bari abantu baguzwe bazi batubwira bati handi mureba ko n'ubundi Kongo itabakunda ese u Rwanda rudukunda rwatumariye iki ese u Rwanda rudukunda rwadukoreye iki nimureke duharanira uburenganzira bwacu mu gihugu cyacu aho guharanira uburenganzira bwacu mu gihugu cy'abandi tutazagera twara inama natanga niyo ngiyo njewe ntekereza wenda ntaga ku rugero rugufi navuze Makenga baramubwiye ngo agiye guharanira ko bene wabo bataha ariko u Rwanda rwabarasiye mu Rwanda none uyu munsi Makenga ngo ariko araharanira ngo ko bamurentegera mu gisirikare yavuyemo ku bushake bwe kuki atagiye yavuga bya bindi bya bene wabo bari mu nkambi suko ababimubwiye basanze niba saa kukivuga bizatuma abantu bibuka ko babarashe noneho bagahita bagiceceka twara nituva muri ibyo byose tuzatekereza icyo kudufasha icyo gituma wabibona nk'ubu n'abana bacu bapfa ko baragwa muri M23 kandi M23 ni u Rwanda rurasa Kongo ariko rukayirasisha abana bacu kubera ko twayobye ubwo buyobe rero nibwo nifuza ko twavamo asigaye ubuzima bugakomeza murakoze ndagushimiye urakoze niba utari wagenda nanjye reka nze ngusuhuze muraho neza muraho witwa nde nitwa Ruvuga Bigwi Faustin nkaba ndi muri North Carolina okay reka noneho dukomeze hirya gato ndagira ngo Muhizi mubaze tugendeye kuri ndavuga Muheto atari Muhizi Emile urabona ko RCNDP ubwo bamaraga gufata Nkunda ikibazo gisa n'ikirangiye bagiye muri guverinoma yewe iba parti politique ariyo masezerano ya 23 mars 2009 kuko Nkunda yafashwe 22 z'ukwa mbere 2009 nyuma y'amezi abiri abariho basinyara amasezerano yo kujya muri leta ibyo gucyura impunzi CNDP ba parti politique bajya mu myanya birakomeza noneho ejo bundi muri 2012
tubona havutse icyitwa M23 ije kuvuga ko amasezerano yayo ya 23 Mars atubahirijwe, bararwana baza gusubirana mu bwabo bararasana, nyuma bajya mu Bugande. None ubundi nkamwe abatutsi b'abanyekongo, ese mwabwiwe uko byagenze gute mu by'ukuri? Ibyo ntabwo leta yari yarabyubahirije. M23 ubundi yavutse ite nkamwe ba nyirabyo? Ntekereza ko waba ufiteho amakuru. Twabonye RCD uko yavutse, tubona CNDP uko yavutse. M23 yo kugira ngo ihaguruke kiriya gihe, abatutsi b'abanyekongo mwaricaye nabo ba generali banyu, musanga ko mu by'ukuri ibyo baharanira bitashyizwe mu bikorwa, biba ngombwa ko mutuma abo bana banyu bahagurutsa urugamba, malheureusement bumvikana baza no kuraswa na SADC. M23 yaje M23 nagahinda. M23 bundi n'umuzi wa CNDP, n'umuzi washibutse wa CNDP, kandi washibutse nabi kuko washibukanye imbuto mbi yatumye CNDP isenyuka. Ndabanza mvuge gato kuri CNDP. CNDP yabaye cerebre, abantu bose barayikunda, benshi barayikunda, akabaho n'abazaga baje kuneka barangiza bakayigumamo kubera amagambo meza Rora yavugaga, kandi koko meza, naho yayoboraga ku buryo bwiza, mbega abantu bose bifuzaga kuba aho CNDP yabaga iyoboye kubera ibitekerezo byiza n'ibikorwa byiza Rora yagiraga. Mbega nk'uko Emile yabivuze, uko bamutumye ntabwo ariko yakoze, ari nacyo yazize. Ni ukuvuga ngo iyo aza kuba gukora nk'uko bamutumye, yari kurwana nk'uko CNDP yarwanye igasubiranamo igihe Ntaganda yamukuragaho kuri tariki 5 ya declaration ya declare le 5 z'ukwezi kwa mbere 2009. Icyo gihe Ntaganda we sinababwiye ko ntabwo njya munenga kubera ko akora inshingano ze nk'umwene gihugu w'igihugu cy'u Rwanda, akakorera inyungu z'u Rwanda. Wowe sinjya mutindaho, nta n'umuntu nshima, ahubwo nk'umuntu uzi gukorera inyungu z'igihugu cye neza ka Ntaganda. Niba dusenya tugapfa tugashira ku nyungu z'u Rwanda, ubwo ngukora neza kubera ko akorera u Rwanda ibyo rugomba gukorerwa nk'umwene gihugu. Rero yasenye CNDP, noneho baje muri leta bakora brassage 2009 kugeza 2012. Icyo gihe hagati aho ngaho yamaze gukora brassage, akoresha imbaraga yari afite, atangira kwica abantu bari bagishigikiye Rora. Mbega igice cya CNDP bananiwe kwinjira kumuvaho ngo babe. Hari ibyaje bavuze ngo hari uko ifofona kimbere icyo gihe, ayo mazina nigeze nyumva, nari muri 6e secondaire. Abantu bari bashigikiye bose Rora, uhereye kuri Semadwinga bishe bakamuca umutwe igisenyi, ugafata nawe Antoine wari major w'umushi biciye hano n'ubundi kuri Grande Barriere, ariko yarari muri Kongo we, n'abandi benshi bagiye bapfa, abandi baburiwe irengero benshi cyane bishwe na Ntaganda. Ariko n'ubundi hariho nka Semadwinga, Ntaganda ntabwo yambutse ngo ajye kumwica mu Rwanda, ariko niwe watanze liste y'abantu bagomba gupfa. Batanze liste y'abantu bagomba gupfa, bari barananiwe kuva kuri Rora. Ubwo nugutuka muri ijambo, yego komeza muhizi, ukagera muri 2012 rero Ntaganda igihe yibaga zazahabu n'amadolari menshi b'abazungu ku kibuga cy'indege, MONUSCO na UN n'ibihugu bikomeye bashatse kumufata. Rimwe na rimwe bakajya babinanirwa kubera ko yabaga afite abasirikare benshi, ariko biza gukomera, abona yuko agiye kuzafatwa. Bashebuje bamubwira yuko agomba gusubira mu ishyamba. Icyo gihe yaturutse hano Goma ajya ku Mushaki, agenda wenyine nta n'amaescort atwaye. Agezeyo yihuza na Ntaganda na Bazimurinda babandi bo muri CNDP yindi, n'ubundi bamufashije gusenya CNDP ya mbere, abari bari ku ruhande rwe birumvikana. Bageze no muri guverinema babaha na ministeri ya justice, repatriement, ministeri y'ubutabera no gucura impunzi, yari ifitwe na Rucogoza François wari secrétaire exécutif wa CNDP.
abahabwa uwo mwanya abaminisitiri provincial ari ushinzwe gucura impunzi za bene wabo, ari ushinzwe n'ubutabera kugira ngo bwubahirizwe hano muri Kongo. Ariko nk'uko nyine nawe yari igikoresho bya bindi twavuze kuva kare, n'abantaganda bose ari ibikoresho nabazi murinda n'abandi bose n'abamakenga ariko makenga y'icyo gihe ataragenda igikundi mbega cyantaganda nico cyahise kimusanga vuba vuba, batangira kurwanira za Mushaki, batangira kurwana za Kirorerwa, barwana na guverinoma. Byatangiye ari ukurinda ntaganda ngo adafatwa nangwa agapfa. Birangira njenja numirwa, abagiye baca mu birunga birimo AFDL zuzuye, ariko ntacyo zabatwaye, baragenda bagera Rucuru bajya mu birunga. Bagezeyo kubera ko abanyarwanda bararebye babona ntaganda ntawamukurikira, kandi abantu bari ku ruhande rwa Rora bari muri leta n'abandi bari Part2 baterenganye, bari benshi kandi bakomeje kuba ku ruhande rwa Makenga, kubera Makenga niwe rusigaye sa naho ari ku mwanya wa Rora. Makenga baramuhamagara ngo natabare, aranga, yanze. Baharura telefone ahamagara Makenga ahita agenda kurikiye shebuja telefone, bamubeshe nkuko Emile yavuze ngo barabesha ngo noneho nituze duje mu ishamba, Rora baramufungura. Ngenda nabyanga, icyo gihe barabimbwiye ndabyanga pe. Narurubwe arahamagara turanabonana, ndanga ndamubwira ntabwo ngiye sinzajya mu ishamba, sinzajya mu ishamba ririmo ntaganda, kubera ko nubundi agiye kuzatwicisha urupfu rurutu rwa 2009. Uko niko nibwiriye Rora ubwe. Ubwo bari bamuhaye akariberite gatoya ko kujya yakira abantu no gufata telefone agahamagara. Abantu benshi SNDP bambi M23 barayifunze, bayita izina, bamaze kwita izina, abantu bose bajyayo. Ariko rwa rwango rwo gusenya SNDP n'ubundi hagati y'Amakenga na Ntaganda n'abambari ba Ntaganda ntabwo rwigeze rushira. Ejo bundi rero bari kurwana, bageze hano Goma batangira kurwanira imyanya. Nyuma muri iyo myanya bari kurwanira, abantu batangira gukanamizwa. Noneho isi ihita itegeka bashebuja yuko bagomba kuva hehe mu mujyi wa Goma, bawuvamo nk'yagatera. Bamaze kugera inyuma rero baza gukomezanya amakimbirane yabo, ariko barabateranya kugeza igihe barwanye, baricana hagati yabo neza, barimaranira bonyine. Nubwo baje babesha ngo Mamadongo niwe watsindashe, ngo FARDC ngo barasana ya special force ya brigade speciale ya MONUSCO, ntaho bihuriye, bari barimaraniye bonyine, bahungira i Bugande. Nyuma yaho yaje kubarasa, nyuma yuko igice cya Ntaganda cyari gitsinzwe higiye mu Rwanda, abo bakeya basigaye birazira barasa baragenda. Abarasa bose ntabwo bari bafite imbaraga zo kuba barwana ngo baresiste n'umubare wabo. Noneho nyuma rero abaje kuja mu Makenga, abanyarwanda baza kumukonvenka, arongera avuga utarageraho nk'abatutsi b'abanyekongo. Nzi ko habaye amanama menshi Rwanda ababwira impamvu ya M23 n'icyo barwanira. Bababwiraga ko iriya ntambara ya M23 igamije iki? Bavugaga yuko ngo ari ugukomeza intambara z'Rora n'ubundi yarwaniraga, mbega gukomeza impamvu zahagurukije Rora kurwana, kandi ko bazamurekura akaza akayobora iyo ntambara. Okay. Abantu benshi bajya muri M23, ntawagombaga kujayo icyo kinyoma kitabaye. None n'uyu munsi marerezima baracakibesha akabaho bacyumva. Gusa abakuru, abenshi bakuru ntabwo bakija muri M23, nta wasara ibyo bisaza, keretse ari wa wundi n'ubundi ubuzima bwananiye nawe ubwo atishoboye agapfa kujya kwiyahura, mbega nk'uko yaje mu Kivu. Ariko nta muntu mukuru ushobora kujya muri M23 w'umututsi uza amateka ya M23 na za SNDP n'ibyo byose byatambutse, ntawe uhari. Ariko mfite ikibazo aho ngaho wenda kugira ngo ukomerezeho. Mumbabarire kuko uyu munsi nagize amasiko cyane. Nakomeje kwibaza, ndavuga ntese buriya aho niba koko bigaragara ko mu ntambara zose involvement y'u Rwanda yabayeho, participation cyangwa se uruhare rw'u Rwanda
rwarabayeho aho ntirwoba rwaragize impuhwe zo kurengera abatutsi b'abanyekongo ahubwo abanyekongo ubwabo bakabyitwaramo nabi. izo mpuhwe ziri hehe harimo batumye se basubiranamo bakirasanira ziri hagana wenda uhereye mpereye kure M23 bari kurasana ubwabo. Hari igikundi kimwe cyahamagaraga Makenga kikamubwira ko kimushigikiye, hakabaho n'ikindi cyahamagaraga Abantaganda n'Ababodo kibabwira ko kibashigikiye. Buri bamwe babashishikariza kurasa bagenzi babo. Buriya impamvu mvuze hano kuri M23 aho ni point finale, niko navuga ngo iyo yari point finale y'urwango rwasubitswe muri SNDP gihe cya Rurankunda. Akenshi njya nkunda kuvuga ngo na operation yabayeho icyo gihe y'Abanyarwanda binjira muri Kongo yitwaga Umwaja wetu, hanyuma ruragafatwa ngira ngo niyo Rora adahita cyangwa brassage itabaho muri 2009, ndahamya neza ko niyo Umwaja wetu yashobora guhitana Rora nk'umuntu wari umaze kuba umupoza bamutumye. Ariko noneho ikintu nakomeje kwibaza niba se mbere yaho mu yindi myaka yabaye, ese aho ntihaba hari ukuntu u Rwanda rwari rwashatse kudufasha mu buryo buri bwo tukaba twopuziya. Reka nkikwerurire neza, reka ngice mu mizi ucumbi neza. AFDL yabayeho kubera ko intera hamwe n'abakoze amarorerwa mu Rwanda bari bafite inkambi hano Igoma n'Ikibumba na za Gatare muri Rucuru na hafi y'Ibukavu. Ni ukuvuga ngo kandi bari biteguye kuko igihe twarasaga mu butu mu nkambi hari harimo uniform za Mukotanyi, uniform z'u Rwanda icyo gihe n'imbunda nyinshi cyasha n'amatraining menshi yabaga amatraining wing. Ni ukuvuga ngo iyo ntambara ya AFDL ubwayo nubwo bahamagaye Kabila muzehe ngwaze abe urwitwazo, ariko ntabwo inyungu yari Kabila nangwa twebwe, ahubwo inyungu n'ubundi zari zabo. Kandi bamaze kumugeza ku butegetsi abari bo bayobora bigira aba chef d'état major, kabari ku mugaragaro aba chef d'état major wari ukuriye renseignement n'uyu nguyu ukuriye police ubungu Dani Munyuza. Ibyo ni inyungu zabo bwite zambaye ubusa, ni kwarugura ngo basenye imbaraga z'intera hamwe zari ziri kwitegurira ku mupaka wabo. Aho ngaho birumvikana. RCD rero kwari ukwivanje, kwari ukwihimura kubera ko Kabila yari yamaze kubirukana, noneho afatanyije na bamwe mu batutsi bo muri Noro cyane cyane Bugera. Noneho babona yuko abatutsi bo muri Noro ahubwo bamaze kuba aduyi, baza gukora kwihimura kuri abo bantu kugeza igihe Bugera yahungiye akaje South Africa, noneho Kabila bakamwica akava mu mwuka. RCD yabayeho kugira ngo bihimure kuri abo babirukanye muri ico gihugu kukiyobora kimeze nk'iki twese tuzi kirimo ubutunzi bungana n'ubungubu. Wenda Mandeva araza kumfasha, nuko wenda bari babaga kuri ngenda bagana muri Nord Kivu. Ibintu byose by'ubutunzi twarabitwaraga tukaberekeza bikaja mu Rwanda kubera ko twari abasirikare bo hasi, nta kundi twagomba kubigenza, tugakurikira tukakora nkaho turi abasirikare b'u Rwanda cyane ko iyo twarakoreye training wing. Ariko ababyanze bakaguma hano barapfuye barimo bamurekezi, ababyanze nkaba Masunzu bararwanya inkundura hapfama abana benshi babizize. Ni ukuvuga ngo ibyo bakora kugeza kuva icyo gihe kugeza none ni inyungu zabo gusa, nta zacu zirimo, nta rukundo, nta mbabazi baba dufitiye. Iyo baza kuzigira baba wa mugani wa Emile ntago baba barasha abantu kukiwe bavugaga ko bashaka gutaha. Byonyine kuvuga ngo ushaka gutaha, ushaka kuva mu nkambi, ushaka kuza muri Kongo, ni icyaha gikwiriye gupfa. Barabikoze rero babikora twese turi kureba. Ariko wa mugani wa Emile abantu bakomeye bakagombye kubivuga baricecekeye basa naho batabibona, ahubwo n'uyu munsi baracari manipire, baracakoreshwa. Ikibabaje nico gikomeye, ahubwo gikomeye cyane kuba ubuyobozi kugeza mu buyobozi bwacu bwaba mu gisirikare bwaba mu gisivile,
uyu munsi abatutsi bagikomeza gutanga raporo mu Rwanda bitega hinda mbega ni ugufata okay ndumva byumvikanye ndagira ngo wenda mbabarire Baudouin kuko mu minota 10 yose ndababwiye ni mpamvu ndi kusaba ko wenda nk'uyu munsi noneho amakuru agezweho nuko bigaragara ko M23 reka tubyite ngo mu mvugo yumvikana ni abanyekongo bakoreshwa n'ibihugu by'abandi cyangwa se mvuge ngo u Rwanda specifically none uyu mwanya witwa umutwe w'iterabwoba niko nasomye mu binyamakuru niko bimeze wabaye declaration kandi mu mateka yose yagaragaye bigaragara ko dusa nkaho twakunze ishamba twakunze rebellion igihugu cyafatwa n'uvuga ngo hari abantu mfashe wenda nka General Makenga we ntabwo azi leta uvuga ngo ubuzima bwe leta irafashwe swati niba yararwanye n'inkotanyi 94 birageze igihugu kirafashwe ahita aja muri Congo harafashwe ahita aja muri AFDL igeze ku butegetsi agiye muri CNDP donc nukuvuga ngo hari abantu babaye tumaze igihe muri make muri rebellion deke buryo iyo ndebye en réalité byoroha cyane ko umuntu ahangana ari muri leta yakoresha buryo buri hakoreshejwe n'uburyo buri politike cyangwa se buri diplomatique sibyo umva ko uwohangana na leta uri muri leta uburyo buri diplomatique rero igihe nirefeye nk'igihe cya CNDP kugira ngo ndahamya neza ko kijya gihe umututsi yari afite agaciro uhereye kuva muri site ukageza muri noro umututsi yari atinyitse ndabyibuka umuntu wese babonaga ari umututsi rero ukunda abanyekongo nyine bajeneraliza babonaga ko ari afande akaba wohura n'umupolisi cyangwa umusirikari w'umunyamoko reka mbasobanure nunganire hari ikintu uretse gato ndaguha ijambo ndabasigira ijambo ngiye kurangiza hariho valeur ubona ko mu by'ukuri hari agaciro k'umututsi kadasanzwe ugereranyije n'indi myaka kubatswe na General Ntaganda plutôt General Laurent Nkunda ariko kugira ngo iyo ntebe y'agaciro twari twicayeho tuyiveho twongere dusubire muri rya shamba ushobora kuba dukunda ishamba ahari none ku rundi ruhande so rero nkaba mbona ko wenda kuri uyu munsi kuba uyu mwanya hagezweho kwitwa umutwe w'iterabwoba w'abatutsi ko niyo urifashe wenda Ntaganda tumwise umukongomani uyu mwanya afungiwe irahe nk'umuntu w'ibyaha birenze bikomeye kandi ndahamya neza ko izo ngorofani bavuze za diamaniki byose ashobora kuba yarambuye abazungu iyo byatumye abazungu bamushiraho bamusisiriranya bamurega ibyaha bidasanzwe ariko uyu mwanya kuba bagiye gufata abajenerali Makenga bari abana bose bari muri nyuma bose bakitwa umutwe w'iterabwoba bakazafungirwa ahantu habi ndabona ko iki kintu nanone sinzi ndabona hari cyo nka community y'abatutsi twahaguruka noneho tukagikoraho kugira ngo nibura turengere abana bakomeje kugendera ni mu gihoge kamubwiye gutyo noneho tugarure valere y'umututsi w'umunyekongo ikindi kandi biragoye uyu mwanya ko gusobanura neza umututsi umunyekongo kubera ko uruvukana na bene nyoko wowe wiyumvamo ubwoko bwawe barumuna bawe cyangwa se bakuru bawe atari kwa byumva so nukuvuga ngo nubwo twavuze nabajije ku kibazo cy'ubwitso ubwitso buri mu buryo butandukanye nta nubwo buri sigaye no kuri General Makenga ngo tuvuge ngo buri no kuri makanika ngo ubwitso buri everywhere pastor kanaka kuriyaha naho itorero ryaha kubashi agomba gucera ishinga indage cyangwa se aharira
agomba rero gukora akomeje mu buryo bwo kugira ngo akenshi tumaze kubona ko natwe tumaze kugera aho duharanira inda. Niba koko tudafite international, tuvuge ngo ni international Tutsi in Great Lakes, ngo duharanire uburenganzira bw'abatutsi muri Grand Lake, ubwo ntabwo reke duharanire nk'abanyekongo kandi dukunde igihugu cyacu, iharanire tukiyumvemo nacyo kizavamo kwa kesasa muri strategy. Rero murambabarira ndashoje kandi ngira inama aba M23 ngo strategy zose zokoreshwa niba habamo, kuko si benshi babashije kwintegra muri leta, ariko kandi nkaba nosaba na leta nabiyo bishiramo imbaraga kugira ngo nibura aba bantu be kwiyumva nk'abantu bakoze amahano arenze umuntu ukora abatutsi. Iyo ikibazo cyabayeho cy'abatutsi hari ubundi buremere gifata. Nasaba rero ko na leta nayo izogira uruhare kugira ngo ihumurize abo bantu, ibakire neza, bakorera igihugu, hanyuma ireke ko turekera aho wenda hari ibyo bizaca intege, bizagabanya ko umututsi yakomeza kwinvolvinga mu ntambara zitateguwe kandi zitagenwe nawe, kuko nicyo kintu cya mbere gikomeje kutwica, gikomeje kuturina kandi nakwangisha abandi bantu. Urakoze cyane, reka dufate akaruhuko noneho abantu bandi bose bitabiriye batagize n'icyo bavuga tugaruke dutanga inama kuri situation actuelle, umututsi yitwara ate, kuko biragaragara noneho ko bisa naho ari urugamba rweruye hagati ya Kongo ndetse n'u Rwanda. Murakoze, reka turuhukeho gatoya tugaruke twese dusangira ibitekerezo.